Stop Records. With the champions. This is very good. Yeah, bangeye kuzakira nurangiza amashuri ino dusaze ibyapa na nije ndugira mu mufuka bakufunguka dangiye nyanya na mito yuyu nayibufuka nari kuba sogokuru n'umwe wanjye mirukunda buze umugabo ari kuba nyogokuru Ndondo subira komine guhinga za dodo ikwimya kanyonyo mu cyaro jya gukomata ku mupompo fata ijana ry'umucongo ni wabona nayo igishoro polisi za guca ibinono uraho sodoma gikondo ku isi na muho kibondo wari umwijuto w'igipondo n'ubuyi bwo muri mirongo uri mu kageto k'icyondo kuri muvi ya giti na kimomo winera pipe na koro mukobwa witonda gadoro inono urataha gatondo n'izina rizwi n'abanyamarondo uribuka uncira karetre umishe ikizamini na teste twicaranye kuri deske waraborotse amarojisitire ngenzi indirimbo gusa za rokestre bambwiye kuzakira nurangiza amashuri ino dusaze ibyapa na nije ndugira mu mufuka bagufunguka dangiye nyanya na mito yuyu nayibufuka kandi uri kuba sogokuru n'umwe wanjye mirukunda buze umugabo ari kuba nyogokuru Irahenga amacongo na kashura cyato bakondo agahindu gatura rukoro mu maso urahicira isazi icyuya cyatoheje ishati wibagirwa ibyo kujya caci gahunda n'uguhora cati usaba purize ngo ushyireho cagi turatigita dushaka dara dusitara na gubona itara wari ufite avenire dore gushwe n'amadozi urimo n'iminopoze gusenga wakanze pose of course mukobwa mwiza uranyita umusega seka menye ujya ngo mbonye urubuga nakubonye mu kabari utega tena ikofi yawe nawe irakujena ikajya ugiyemo wajugunye mu ndisi mu mfisi kudakura mu ofisi kari rase kaburaye kari hanye kari hazi kari tatse ibyari canze ubaye dagi orivare chance man wambwiye kuzakira nurangiza amashuri ino dusaze ibyapa na nije ndugira mu mufuka bagufunguka dangiye nyanya na mito yuyu nayibufuka kandi uri kuba sogokuru n'umwe wanyemye urukunda buze umugabo ari kuba nyogokuru